warafata ifoto igasagutya cyangwa se ugafata indi igasagutya none se isagutya waruzi impamvu se ikana no ngusobanurire kurikira ni video rero ndagusobanura impamvu ifoto isagutya bwakeye umwana ishimwe cyane kubona bwakeye uyu munsi ni kuwa kane mu gitondo so nagira ngo mbasobanurire utuntu dutatu gusa tujyanye na kamera. Kamera is dukoresha. Okay, bene. Kamera igizwe n'ibintu kamera igizwe n'ibintu byinshi. Ako ni cyo kwabwira ibyanjye. Ibigize ifoto. Ifoto igizwe n'ibintu bitatu. Ibyo bita exposure composition. Exposure composition ni kumufata ifoto igakira cyangwa ikijima cyangwa igasa neza. Ubwo rero exposure composition iya playing cyane cyane ku bantu bafotora muri manyo so ibintu bitatu mu cyongereza byita ngo triangle exposure composition so nagerageje kubishushanya muri triangle this is the best I can do ntabwo ndi umushushanyi so anyway hari shutter speed hakaba ISO hakaba na aperture so mu magambo makeya harimo ntafunye ko ntabwo nyitaba mu magambo makeya icyo nabasuneka mbanze mbasobanure aperture aperture ni ugufunga kwa lensi kwa wamwe wa lensi iyo uri uko ugenda akenshi nyinshi zigaragara ziri kuzuminga nko ku irensi yanjye ubona mwobo reka nyizumingure ubona kuri mwobo ugenda ukura ugabanuka so iriya niyo aperture iyi lensi rero kubera ko igenda izuminga ntabwo ari lensi zose ntabwo lensi zose zizuminga so wambaza ati aperture ikora ite kandi lensi hari lensi zitazuminga hano mfite indi lensi iri kuri kamera yanjye ni 50mm f1.2 aperture zimwe bita f ni f stop za aperture so iyi ntabwo izuminga iri constant so ntazumigira so iyi ngiyi ifite utuntu elektronike dukomunika na kamera hano so ibintu byose ukabikorera muri automatic iyo kwa adjusting aperture nyuma rero mfite indi manye noneho nabereka irense iri zimwe za kera urebye aperture yayo rero ngiye hano ihera kuri 1.8 aperture ikora kamera kanjye gateye mujinya ihera kuri 1.8 aperture kugera kuri 22 nyemere ngiyo kora ko ari manyo ishobora kunyemera ku guhindura aperture so reka nkwereke urabona ko nta mwobo ufunze urabona ko rifungutse iyi nayo ntabwo izumenya it's prime lens prime lenses nta zoom zigira uko uyigura ni kwimeze so iyi ni perfect example nabereka ya aperture kuri non-zoom lens nyamara rero ikindi nabwira ni shutter speed shutter speed ni ukuntu kamera ifite akantu kameze nk'akarido kari imbere ya sensor kagenda gafunguka kakareka umucyo ukajya kuri sensor kakongera kagafunga kagafunguka ukongera kagafunga shutter speed rero naberekera kuri iyi kamera yanjye iyi kamera yanjye it's a DSLR zigira miriwari hano imbere iyi miriwari rero irafunguka inyuma yaho hari akarido kandi gatoya gafunguka kakareza umucyo kuri sensor kandebe ntabwo sensor wayibona kuko hariho kariya karido ubwo rero okay urebe iyi miriwari ibuze gufunguka ariko sensa ntabwo uza kuyibona
wewe ni kugenda ifunguka. So ifungutse rero kakari no kafunguka ibyo ni byo bita shutter speed. Rero shutter speed ushaka kuyizamura cyangwa ukayigabanya. Ubwo rero reka nkoreka ninyi reka nyigabanye. Okay. Naigabanyije. So leo kuno nayikora. Shutter speed. Yafungutse nakuyeho urutoki. Urebye neza mo imbere hari ya sensor wayibona kubera ko uyafungutse rido. Buruzo twaragiye kuyigira so nongere nyongere. Okay, irongere ifunze. So urebye ya foto ya we bright ariko kwa ko nta lensi iriho nta foto wabona. Nyuma rero yo shutter speed ushobora kuyongera ukayongera kanongera nyongere 2/1000 of a second. So urebe na niho nayongere. So iragira igahita yongera igafunga. So again ibyo bita shutter speed niyo hakaba aho ibyo bita ISO. ISO ni sensitivity y'urumuri. Donc kumwe urabona na example naguha ni wowe ubwawe amaso yawe. Iyo uvuye aha ugiye nk'ahantu hijimye ukava ahantu hari kugira hari dark hijimye uvuye nk'ahantu ukajya ahantu hijimye ubona ko amaso yawe abanza akajustinga buhoro buhoro muri iyo rumu winjiye mu yishimye. So igihe nicyo nahita ISO na kamera rero nuko zibigenza. Cyangwa indi example naguha ni akanyamaswa injangwe. Injangwe irebye nijoro akantuza kayo akakantuza k'umukara ka nakita optical. Ya ka optical kayo irebye nijoro iba ari nini ariko wareba ku manwa hari usanga ari akarongo gatoya cyane. So iyo ni sensitivity na kamera nayo niyo technology ikoresha kuri sensitivity y'urumuri. So noneho rero ibi izi triangle ikorite kuri kamera. Well biterwa n'icyo uri gufotora. Abantu bafotora portrait hanjye nkunda gufotora portrait ariko na siporo imwe na imwe ngenda fotora nasohotse ngiye nasohokanye abana wanjye barimo birukanka. So byose ndabikora. Iyo ufotora portrait abenshi dukunda gukoresha aperture na ISO kubera iki tuba dushaka depth of field. Depth of field ni cya gihe umuntu ushobora kubona separation y'umuntu hamwe n'ibiri inyuma ye ukabona umuntu ariko ibiri inyuma bye biri blurry. So abafotora portrait ISO hamwe na aperture ISO na aperture ubundi kamera ikishyiraho shutter speed. Abafotora sports however bo bagomba gukoresha shutter speed kubera ko iyo shutter speed ishobora kwerekana motion muri ishobora kwerekana motion mu ifoto cyangwa ifoto y'umuntu kana muntu ari muri focus ariko amaboko ye ukabona ari muri motion kabisa cyangwa ugafreezing motion yose cyangwa ufata umuntu nanone ukayakona kwa nifotira freezing. So shutter speed ikora cyane cyane ku bantu ba sporo niyo bita kuri shutter speed. Nyuma rero ikindi nakongera ni uko ushobora gukoresha byose uko ari bitatu ariko si ngombwa. Most of the time nkanjye akenshi nkoresha bibiri. ISO nkunda kurishyira kuri auto asigabona nka dirina na shutter speed na aperture. So shutter speed, aperture, ISO ni ibyo bintu bitatu bigize exposure composition. Ibyo bintu bitatu kandi ntabwo bishobora kuba byatangiye ntangira za kamera. So ni ku bantu bose bagendaga kuva kera hose ibyo bintu bitatu nibyo bikora. Ubwo rero akavideo kanjye kurangiza aha ngaha. Ubutaha akavideo gakurikiraho nzabereka nzabafotora amafoto mbashyire muri ahantu hari dark mbereke indiferense donc mbereke ukuntu umuntu ashobora gufata amafoto akagaragara neza ahantu hijimye. So peace out, Emmanuel Himigisha, bye.